feel the presence. Umva ko urabirimba bikaza neza umuntu usinze nda nidimba rebe nyine ni nziza if the anointing kuba Kristo nyine twafashijwe rwose ikindi navuga nagukosora akantu gato ntukongere kugira pressure yo guhita uririmba ibikurikiye bandi wagiye uyigoramo utuntu nka tubiri niba natubaze neza twabaye bajya kwinjira muri chorus na hano ujya gusoza I'm your friend. Okay. No, to call you, can I tell you what I'm moving? I call you, Vindy Yarisa, Courage Cabis. That was great. All right. Let's hear it from Judge Ian. That's a worship song. So avoid the. And doing that also spoils your voice. Okay? So just keep it mellow. And avoid doing that to get the crowd going. Tonzi? Wow, Nadine, you are a good worshipper. Urabona ko indirimbo wahisemo ijyanye n'uburyo wabiririmbaga wadushyize muri mood ibyo bagenzi banjye bavuze ikibura noneho ni ugushyira kuva uririmba ugashyira ahantu ho kuruhuka kugira ngo abantu uburyohe noneho mu ndirimbo no mu ijwi ariko uri umuririmbyi mwiza ko haje ufite ijwi ryiza thank you so much are you guys enjoying this give me this